kugiza twabonye bibi twabonye tubirangize gucya uko nguko bakoze ubukwe nyine ni mumbwire ukuntu byari bimeze byari biryoshye uko gute rero nari umugeni nyine wambaye ikanzu nziza muze hakwegereye yicaye duce nuko ubukwe burabaye muratashye turataye urugo ruba ruratangiye rwose wimvugisha nambaye uruhu ndabizi Kugiza twabonye bibi twabonye tubirangize gucya uko nguko reka dutangiye n'amazina kwanza mwitwa mwese muze witwa nde nzabara nzabara witwa nzabara irindi mukendane irindi mbosiramu nta kibazo nyine rivuge nzabara nzabara mupendane nzabara mupendane kuko ari ryo bavuga mukecuru amazina mukandutiye salima salima mwese murabisilamu kubera inkesi murabisilamu ukuntu kubera kutitandiriye njyewe ibyo ngibyo ntibirimo ngomba kumenya nuko nzi ko kera nagendaga nkasenga nta bindi none se ubwo muracyasenga tubashije kugerayo kwa kundi basenga bunamye byakunamye gushinga umutwe nyine wumva utabivamo ntago nagera ku rusengero none se kutazanye ka kantu ko kugahanga kamwe kagaragaza ko umuntu yasenze igihe kinini harya kitwa gute ahubwo niba n'ingofero ikiriho irahari ubu tugiye kwiganira rero ku buzima bwanyu noneho nyirizina ubundi mbere ya byose mubaho mute murasazanye urabona ko rwose ubundi umukuru ninde muri mwe ni njye mukuru niwe niwe mukuru ku myaka ingahe harya imyaka se barayizi barayimenye ndavuga iyo ufite wowe njyewe ubungubu niba naravutse mirongo itatu na karindwi ubwo rero sinayibara ngo nyimumenye wavutse muri mirongo itatu na karindwi umukecuru we wavutse ryari ntabwo sinamenye igihe navukiye njyewe ntabwo ubyibuka ariko imyaka ufite yo urayizi mirongo inani iyo namwandikishije maze kumushaka waramwandikiye mbese wamushatse atanditse uhita umwandikisha mu irangamimerere icyo gihe ntabwo mu gitabo mwabaga murimo iyo wabaga utarashaka none se mwakoze ubukwe bakoze ubukwe nyine ni mumbwire ukuntu byari bimeze byari biryoshye uko gute rero banyweye inzoga barabyina baranezererwa hari ibindi se icyo gihe wari umugeni nari umugeni nyine wambaye ikanzu nziza muze hakwegereye yicaye duce nuko ubukwe burabaye muratashye turataye urugo ruba ruratangiye rwose wimvugisha nambaye uruhu ndabizi muze mukecuru yari ameze ate mbere akiri inkumi ubu se ndareba uko ameze ndavuga ubu ntuzi uko ameze
niba yaracutse niba yaragize ntago mbizi ubizi uko ameze ntago uherutse kumureba reka da umukecuru amubwiye ukumeze ukimeze nka kera umeze neza nyine hari ibindi ububonye n'ubundi wakongera ugatereta riko muze mbere ubwo yarameze ate nyine ukimubona umurambagiza yarameze neza iyamera nabi agomba naramushatse ibiki wamushimiye se njye kumurambagiza namushimiye naragendaga icyo gihe ntago byari nk'ubu baragiraga bakora uwasanga umugore umukobwa akubura ukamureba imyifatire ye ukareba uko ahinga ahasigaye uti kariya gakobwa nzagashaka nzagatereta kazi gukora kazi guhinga ukamushimiye ibikorwa ibyakukorera aho mushakiye araza arahinga aragira arateka arangaburira akakwitaho no kugeza no mbere y'uko ninjira mu rugo rwanyu nyirizina mukecuru nawe arabanza ambwira ikintu yashimiye uwo musore yaje kumurambagiza wabonaga ari umusore umeze ute guse ngera aryoshye ariko yari ameze neza nakenyera umwenda nkuza amapantaro yari yakaje wambaraga ibitenge imyenda y'imishanana tututari nuko dushushaniye niyo shati n'ishati yanjye tukambara tukaberwa asigaye tukakundana mugakundana ntari ibindi se nta bindi none se nyine iyo wamurebaga ari umusore mwiza uri aho ngaho ibyo wamubonagaho ukabimushimira ni ibiki nabimushimira nyine nuko yahingaga agashenya inkwi akazana amazi nkateka akarya hari ibindi se byarisaho icyo gihe byarisaho nyine reka tujye noneho mu rugo nyirizina bya bindi bavuga ngo izibana ngo ntazibana zidakomanya amahembe ni utuhe tuntu tw'utukosa muzehe yajyaga gukorera bikakuraka ntabyo nzi ntabwo yagiye gutya ngo aguce inyuma ntabyo nzi rwose muze nta kuntu wacaga ku ruhande ukagira guca ku ruhande nuko nari mfite uwo mugore nkajya kurarayo ubwo yavaga hano mu rugo akajya kurara mu rundi rugo urwo nyine rukuru ukumva nta kibazo kandi nta kibazo nyine ntacyo namurutishaga uriya ariko bose babaga ari abawe hari abanjye nyine ukarara ushaka wowe rero umukecuru yakubanira gate mu rugo wabonaga ari umugore urusha iki abandi umuco no guhinga no kuvoma nta nsiganye waba wanyweye n'agacupa niba warakanywaga ugataha akakwakira akanyakira akanyanywa inzoga bakamuteraga nase iyo yabaga yanyweye icupa wamwakira gute namwakiraga neza nyine nk'uko ari nyir'urugo akaza nyine nkamufata neza yaba adashaka kurya akambwira ati sinshaka kurya ibyo kurya nkabiraza mu gitondo nkabishisha kabiri ukabimuha ariko hari ukuntu umuntu asinda wenda n'abandi barabizi yataha umugore agahita avuga ngo kigabo cyanjye ni igisinzi ibintu nk'ibyo yego mugore ibyo ntabwo mbese iyo abigira ntabwo tubaye ntabwo mba nkiri hano ntabwo uba musazanye wowe kuri wowe iyo yabaga anyweye agacupa nta kibazo waba ufite ntacyo rwose yageragaho hakabaho agacupa aho amacupa aziye noneho nkajyana agacuma kanjye nkatahana inzoga nkamuha akanywaho rwose ubwo mwibanira uko mpaka iyi myaka higeze ahangaha nahigezeho dusaziye gutya umwijana undi mirongo inani hafi aho ngaho hanyuma se ikijyanye rero n'uburwayi mufite reka tuba aricyo tugeraho guhuma byaje kuza bite byaje buhoro narageze nkajya numva nareba nkaburirwa ntacyo mbona bukeye mu mwaka ushize ndarwara ndwaye amaso arabyimba nuko bigenda bityo bigeze hagati njya kwa muganga ndagira arabyimbuka abyimbutse biba bigize bityo biratsiribirije burundu nuko hanyuma wowe mukecuru amaso njyewe uko yantangiye rwose nkibasha n'ubu
genda nubuge naba mbaza kugenda rwose noneho bitangiye ubwo ndatangira njya kwa muganga aranyagahanga meje kugerayo bakajya bamimiti imiti nayizana bakayisuka mu maso amaso aranga wikeye ngezeho nti ntabyo reka ngingaramo ngingaramo ngezeho imiti barayimpa banteraye n'inshinge nta kintu batankoreye bampa imiti bampa ibinini bampa y'amaso nkazana basukamo nkumva nta kigenda none byatangiye kunaniza ubu ntabwo ndeba ntabwo kujya mu gisambu bimaze kunanira gusa ubu muba muri hano mu rugo gusa tutagira uwo tuvugana nawe rubanda aragira yabaraha nkamubwira itabi akanshyirira inkono mu kanwa ubuga bukashira uvuga ngo ni inkono ntabwo ubuzahiye ntabwo njyewe nubaho nayisize simpasi uvuga ngo mwirirwa mwicaye gutya nibwo buzima murya iki rero mubaho mute abaturage barakora badukorera nibaduhararuka bazaduhararuke ariko njye turi n'utudukwingira ngo numvishije aha ni umwana sinzi yagiye ku giti cyanjye agera ni ukuvuga ngo kugira ngo murye ni uko umuturage aje akazana amazi akazana inkwi basi uwo nawe utangiye kugera niwe wadusayidiraga nkashyira ku ziko nkateka nk'utwo ushoboye nkateka nk'umumagurika gutyo byamara gushya nkamugaburira hasigaye tukigera aho ngaho nk'ubu nk'ibyifuzo byanyu ni nk'ibiki ibintu mwifuza muba mwumva mwifuza ko byakagenze gute twabivuga kwifuza turifuza tugaruke butoya ugenewe nk'ubufasha bw'abantu abanyarwanda muri rusange ubundi njya nifuza nti ntago ubu iyo batanshyira mu cyiciro cya gatatu nti wenda nkareba nk'uwo musaza akagenda akamfatira udufaranga akatujyana no ku isoko akaduhahisha agahaha nk'agatoki akahigira bivuze ngo ubwo n'inzara ijya ibica ubu mvu rwose n'ubu ngubu murashonje ubu none turashonje nyine ubu si ibyo murya murabikura imana irabiduha kandi ikibazo n'ubundi ni ubuhumyi kuko iyo abamureba mubasha kujya mu murima mukanahinga bagahinga nyine niba se busaza ntahakora ese umuze wowe wahinga koko ubaye ureba ndeba wumva ufite imbaraga yakora rwose niko mukecuru uba afite imbaraga zo kuba yahinga muze yahinga nyine ndeba icyampumuraho kandi uko ubwo yaba ari umunsi umwe wawubyaza umusaruro none se mukecuru nta kuntu muzehe wenda ubuhumyi bwe wenda busa nk'aho bukabije cyane kurusha wowe ntihari igihe ujya wumva biguteye ikibazo ukumva birakubangamiye ukabyinubira akinubira ikintu icyo wabonye nk'ubu iyo akubwiye ati ndashaka kujya kwiryamira uhita ubigenza njya gusasa akaryama ukamusasira ubundi ukaza ukamukura hano nkamujyana mu nzu ugahuru ukamujyana mu nzu umukecuru muhagurutse tuye niba ushobora umva uno musore muzi ko washaka kudukinisha ahaguruka ahaguruka rwose aho ni mugende rero mugende ndebe ko akugeza mu nzu ndahigeze n'ingofero yawe ahita ayikurebera kugira ngo ese ni mugende ngo turabigeza gute cyure muzehe ntabwo yahamenya umukecuru umufashe ubwo ni icyarabu
Ni yo imurangira hariho.